Uwimana Jire ni umunyamakuru kuri Kicukiro cyangwa se Kigali Today muri rusange. Turi kuri Kigali Press Stadium hamaze kurangira umukino wahuzaga Kiyovu Sports n'ikipe ya AS Vita Kigali. Ni match irangiye ari ibitego bibiri bya Kiyovu Sports ku bitego kimwe. Mu buryo bwawe nk'umusesenguzi wabonye aya makipe ni match yambaye wabonye gute? Ni match kuko irangiye navuga ko yari yahuzaga amakipe ari mu buzima bumwe yiteguye kimwe, ntabwo ari imyitozo ihambaye bagize yaba Kiyovu Sports ibibazo wenda tuzi ifite kuva umwaka ushize w'imikino, na mbere yaho ibyo bagowe nabyo kwandikisha abakinnyi n'ubu ngubu bikigoye. Abakinnyi hafi bose b'abanyamahanga bari bafite batakinnye bafite ibibazo by'ibyangombwa byose bikwereka n'ubundi ikibazo cy'igihe gito ikipe yagize mu myiteguro, haba mu bintu biri administrative cyangwa se by'ubuyobozi no mu kibuga, ntabwo ari ikintu cyatunguranye. Hanyuma kuri AS Kigali nayo ni ikipe yagize ibibazo bisa nk'ibya Kiyovu Sports kuva umwaka ushize, murabizi nabo situasiyo irimo hafi ubu ngubu, wenda pini zishobora kuba zashyirwaho gusa imishahara ntiraboneka kugeza ku kanya. Ni amakipe ku myiteguro atatunguranye, kandi ureba n'abakinnyi baguze, kuko nureba Kiyovu Sports wenda uzanye Amis Cedric ariko umuzaniye wenda ku izina yakoze 2013, ni umukinnyi mwiza turabizi, ariko yari amaze igihe adafite ikipe. Ufite Sugira Ernest nawe turabizi situasiyo afite, imyaka iri hafi adafite ikipe. Ubwo kuri AS Kigali naho nujyayo urasanga waguze wenda abakinnyi nka Rwabuye yari amaze imyaka hafi ngaho ari mu benshi mu ikipe ya APR. Ufite Kayita bavuye muri polisi adafite umwanya uhagije wo gukina gisemo nk'uko byagiye, wenda bitandukanye na Kiyovu, ariko nanone bijya guhura kuri AS Kigali uyu mwaka yafashe abakinnyi basa nkaho ari second class cyangwa se na class ya gatatu kubera ibibazo bya bindi by'ubukungu dufite ya ikipe ya AS Kigali ifite. So icyo nakubwiye ko wenda kuri apa ya kuri kote ya y'imyiteguro ntabwo ari ikintu gitunguranye kuri aya makipe yombi. Hanyuma mu kibuga kubarebye match cyangwa se kubarebye umukino bo, ni umukino tujye dukunda kuvuga ngo wagendaga, wari umukino mwiza, wenda n'ibyabayemo igitego cya Desire cya kabiri kuri Kiyovu Sports, igitego cya Shaban Hussein Tshabalala, ni umukinnyi wagutsinda igihe icyo ari cyo cyose. Ibyo byo ni ibisanzwe turabyiteze, yiseze twiteze ko ushobora kugira ibitego, kuko n'ubu siteze ishize yatsinze ibitego bitanu akinnye faze rituru gusa. Ni umukinnyi wagutsinda igihe icyo ari cyo cyose, kandi kuri AS Kigali motivasiyo batangirana y'amafaranga nayo irabatwara. Kuri Kiyovu Sports nayo navuga ko ku bakinnyi ifite, wenda hapa ari y'abatakinnyi bashya uyu munsi kubera ibyangombwa, ariko nayo ku bakinnyi bakinnye kuri AS Kigali bakinaga yari amakipe ya ari 50-50. Kandi mbere ya match twavuga tuti ni match yo kureba amakipe se ari tayari ku rwego rwayo, kuko nitubara amakipe turi guha amahirwe yo gutwara ibikombe ni APR, ni Rayon Sports, ni Police. Aya tatu hatagize igihindu, Police idatengushya abantu yakwirankinga gute? Nibyo yakozwe nka FIFA yakwirankinga gute? Ayo ngayo rero AS Kigali na Kiyovu, niyo mpamvu abantu bavuga ngo tugiye kureba iki? Tugiye kureba amakipe nyine ararwaye, ariko se umupira uragenda mu kibuga aho wagendaga, kandi ku bakinnyi baguze ni amakipe wabonaga ko nyine yerekanye umukinnyi uri ku rwego rwabo, ariko ni umukino utari muto. Ubuyobozi bwa Kiyovu Sports burangajwe imbere na Perezida David ukomotse mu gihugu cya Canada, dore ko niho anakorera akazi ka buri munsi. Atubwiye ko abayobozi bagize cyangwa se komite nyobozi iyoboye Kiyovu Sports Association ari ikarita bose bari mu gikoni batetse kugira ngo bategure ibyo ku meza tunabonye hano kuri TV. Nawe uremeranya nka we, ntabwo yaba ameze nka ba bayobozi bandi babanje gufata Kiyovu Sports mu myaka yabanje bashobora kuza tukabona mu mizo ya mbere, ariko nawe tukazamugurira ikintu cya mbere David atandukaniye wenda n'abandi bayobozi bamaze iminsi bayobora Kiyovu Sports, ni umugabo ubona ko ari intelektuel cyane cyangwa se afite ubwenge. N'abandi simvuze ko badafite ubwenge, ariko ndavuga wenda uburyo yaktinga nk'umuntu uzi ubwenge cyane, kuko ntabwo urya ibintu byose ugiyemo ntabwo kugenda uvuga ngo ibi biragenda gutya. Hari igihe uba desi yigeze hagati ugasanga abantu barakose, nicyo niko dukunda kubivuga. Kuva ku munsi wa mbere wenda muri gara bateguye berekana abakinnyi, David yaravuze ati ntabwo nta mafaranga njye gusohora muri Kiyovu Sports, amafaranga mfite nayo kumbeshaho nkanjye hariya ntuye Rwamagana na business ndimo, nta mafaranga njye gusohora muri Kiyovu Sports. Hanyuma ni kimwe mu bintu n'ubundi wenda dufashe urugero kuri mukeba wayo na Jean Fidèle perezida w'ikipe ya Rayon Sports, navuga ngo yagiye apfa n'abarebe cyane, ariko burya y'ubwije abantu kuri icyo kintu cya mbere. Icya mbere yavuze ni uko ari kubaka
uburyo bw'imiyoborere ya Kiyovu Sport ari kwibaza ngo ese najya muri Canada bizagenda bite bafite CEO gushyiraho system izayo buri kipe ya Kiyovu Sport nicyo kintu cy'ambere cyane ko nakubwira ko nta mafaranga azashyira mu bwe ku gitiki ni kipe bishoboka ko abakinnyi 8 turi kuvuga wenda batakinye n'abakinnyi bingenzi cyane kuri Kiyovu Sport bashoboka ya kuri AS Kigali dusana bagana ku musozo reka turebe nyuma y'igaruka rya president Dr. Shema Fabrice Ngoga umuyobozi wa AS Kigali Anelise Kanjinde tukongera tukamubona tukubonamo abayobozi batandukanye barimo na Joseph biratanga ikizere kuri AS Kigali ko byibuza itakongera kwitwa barakare nkuko byahoze sezishize njewe kuri njewe AS Kigali na Fabrice harimo ikintu negarite kuko umwaka ushize uburyo babayeho Fabrice wenda bisa yareguye kamvuge wenda ntiyari umuyobozi